Wimbwira ngo pole, kuko ntabwo byakuraho ibindimo mu mutima. Muvandi karike, Rayon Sports iheruka kuba Rayon Sports mu myaka 7 ishize n'amezi ubu irenda kuzura 8. Ubu ngubu ndatekereza ko ari wa siporo, ntabwo ari Rayon nkireba. Ikintu njya kukubwira kimwe. Ihangane, ihangane. Oya, ba witonze. Bano bagabo bareka gukina n'imitima y'abantu, sibyo? Nta kipe mbona, nta bayobozi mbona, nta bakinnyi mbona, nta kintu ndi kubona muri make cyavuga ngo iyi ni Rayon. Wapi. Ubu iyi murabona ntabwo ari Rayon. Reka reka, ntabwo ari Rayon nari nzi mu myaka yashize yajyanye mu matsinda, yatwaraga ibikombe. Iyi ntabwo ari Rayon nabonye. Gutsindwa na AS Kigali, noneho tunarushwa, nta mukinnyi washakaga gutsinda. Ese mwa bagabo mwe, njye reka mbabwire, mbarabure, barabizi, mbabwize ukuri. Rayon Sports ni ikipe y'Imana, Rayon Sports ni ikipe y'Abanyarwanda. Nimba bo bafite inyungu zabo bazishatse ahandi, cyangwa natwe dutanga amafaranga mu ma fan club kugira ngo twishime pe. Ntabwo ndi wa muntu winjirira ubusa cyangwa ugira gute. Nisiga irange niguriye, ngatanga amafaranga n'umukinnyi nkamwishyura kugira ngo wenda ngewe mbone ibyishimo. Ibyishimo birahenda, nta kintu wabigura. Narangiza nkahora mbabaye iteka ryose. Ibi ni ibiki? Ubutumwa naho bano bayobozi ba Rayon Sports, nimba babona ko bibananiye, barekuriye ikipe y'Imana. Bayirekure. Yego, nimba hazamanuka Bikira Mariya akaza akayiyobora, nimba hazaza nanjye nayiyobora, nuko wenda nta mafaranga mfite, ariko se bisaba amafaranga? Nawe wayobora Rayon? Cyane, sinyikunda se? Hakuze ko iba mu maraso yanjye. Abase bayiyobora bandusha icyo usibye amafaranga? Baguhereye uyiyobore. Iyo ufite abantu ubona n'amafaranga. Yego, banayima nkayiyoboraho kugira ngo ngende nzajye kwicwa n'agahinda, nije kwiyahura. Ubu se niyahuye ntabwo baza kunshingura, ariko ubu narwaye kubera umutima uri kundya. Aho ndi butahe ntabwo bari buhaze. Ndacunga bwije mbone gutega moto, kuko nta ku muhanda haba ibikona, kugira ngo nataba bakambona. Yo, ihangane, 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 ihangane pe, ihangane, ihangane. Ariko buriya hari igihe byazashoboka ikipe yawe ikazamera. Ntabwo ushoboka. Imyaka ishize ni ingahe se? Sha mwana, harimo ikintu wivuga ngo yowe nimba uri igikona sinkuzi, birakureba, ariko ujya umenya ko imitima yacu yashenjaguritse. Ihangane Mike, umunsi mwiza, ihangane. Ntabwo nzagaruka kuri stade nisize irangi mu Ntabwo? buzima bwanjye. Ntabwo nzagaruka kuri stade nisize irangi. Karike, sindi umukobwa mwiza? Cyane. Sinabona umugabo? Cyane. Ntawe ndabona, rero sindamushaka. Abenshi banyanga kuko ngo nisiga irangi, bakabona ngo ndi umusazi. Ntabwo ndi umusazi, ndi umukobwa wiyubatse. Ntabwo ndi mwiza wenda ku mutima, ariko sinzongera kwisiga bino birange bya Rayon ngo nje kwirirwa nyiruka inyuma. Birarangiye, birahwanye. Cyane. Iyi tariki uyandike, si 23? Uyandike. Urakoze cyane. Bazayiyoborane bano bagabo. Ni bikona bijya binsereza bikavuga ngo twariye inka y'umwami. Bano bagabo nibo bazi uburyo bayiriye. Nta tako ryayo nabonye, nta n'imifupa nabonye, ahubwo nibo bazi uburyo bayiriye. Iri kujya ibagaruka natwe bikatuziraho. Nta soni. Ihangane, ihangane. Ave. Urakoze cyane. Agahinda karakanyaga. Hanyuma musaza, nawe bimeze bite se? Nawe agahinda ni kenshi? Ntabwo byabura, birumvikana.